icya 14 ni uburyo ki ashobora kumbwira ati uburyo ki tugomba guhuza niyo mu rugo bagize ikibazo cyawe ngiye mu rugo akambwira ati tubyifatemo guca akambumuriza. Icya 15 ni uburyo ki asasa neza kanarya reka bisubise cyakoze naho ngaho urabakoze urabahaye cyakoze cyo umva oya umusanza sibyo ibibazo byabisubije neza kandi abisubije ku murongo. Umusa witwa Sibomana Patrick Papi Abubakar Baba Airport in the bodyguard Murenzi Mugezi. Oya subiramo neza. Oya amafaranga yatsindiye ahubwo ni ikivugo cyiwe ngira ngo numve neza. Amazina yanjye banyita Sibomana Patrick Papi Abubakar Baba Airport in the bodyguard Murenzi Mugezi. Wow, akira cyakoze cyapa. Urashoboye cyakoze sibyo? Kandi ikibazo cya mbere kiragira gutya sibyo? Hangaha dufite amafaranga atari makeya, ariko kubera ko twagiye tuyaherezaho buri muntu wese, umuntu turi kugera tubaza ibibazo byacu akabisubiza neza nkuko bikwiriye, hano akuraho amafaranga 200 byonyine by'amanyarwanda, ubundi ugahita wikomereza uvuga ati yanjye ndayatsindiye. Nta kindi bisaba, ni ugutinyuka nyine ugasubiza nkuko ikibazo ukibajijwe. Uvuga ngo ikibazo cya mbere kiragira giti, iyo tukubajije ikibazo ntago urakivuga, ariko ntago ubawe ubujijwe kongera kugisubiramo, uvuga ukomeza nyine kugisubiramo, uhita wongera ugatangirira hasi sibyo? Noneho umuntu tugiye kubaza, tugiye kumubaza ibibazo 20 byonyine sibyo? Ninde uri tayari? Ndahari. Niwo uri tayari? Okay. Yego nibyo banyita Kiwi, ariko banze neza banyita Eugene biterwa nuko yifuza kunyita. Njye mukinnyi wa mbere muri Kigali w'amafilime, haba n'umudriver wa mbere muri Kigali, haba kumanywa haba nijoro ugomba kumpamagara tugakorana. Ndi kumwe n'abahungu banjye nasuye, rero uyu munsi ndagira ngo tuganire batwihere ukuri kwa nyako. So hano rero ndi kumwe n'umutipe witwarira igare ryiwe hano Zinia. Umusaba imeze bite? Papa Fresh. Ariko banza wigire n'abantu. Witwa Sarupa ukundi abanzi bari kuzira rya Sarupa. Wow, niwumva no munigani n'umustar gena namubonye kabisa, kandi uri na sharp papa. Yes. Uri tayari? Tayari. Urayatsindira? Yatsindira. Urayatsindira? Yatsindira. Nta bwoba? Nta bwoba. Uri tayari? Umuhungu uri tayari guhita musimbura ikibazo kimunaniye arahari? Turi sharp. Urahari? No kuvuga ngo ikibazo kuntu kiri bukubaza kibaza ngo tubwire, urumva ikintu cyiza kiranga umunyonzi mwiza. Ibintu 20 wamuvugaho umunyonzi mwiza. Umunyonzi mwiza. Mumubarire tumwiba nawe ntatwiba. Bagiye. Ikintu cya mbere cyangwa umunyonzi mwiza. Icya mbere nukuba ari muri koperative. Icya kabiri cyangwa umunyonzi mwiza ukubahiriza amategeko n'amabwiriza ya koperative. Icya gatatu kiranga umunyonzi mwiza, vuga cyane wowe udategwa wisanzuye nyine fresh kabisa. Icya gatatu kiranga umunyonzi mwiza ni ukugira umwenda w'akazi. Icya kabiri cyangwa umunyonzi mwiza ni ukugira ikarita y'akazi. Icya gatatu kiranga umunyonzi mwiza, ni ukugenda neza mu muhanda. Icya kiranga umunyonzi mwiza ni ukubana n'abandi neza. Icya karindwi kiranga umunyonzi mwiza ni ugukundana n'inshuti ze babana mu kazi k'ubunyonzi. Icya munani kiranga umunyonzi mwiza ni ukutabangamira bagenzi be. Icya cyenda kiranga umunyonzi mwiza icya cyenda cyangwa umunyonzi mwiza ntabwo mugomba kumukopeza. Icyayo cyangwa umunyonzi mwiza, nimba umuntu atuma umunyonzi mwiza agomba ibyo bamuhaye agomba kubigezayo. Icya 10 kiranga umunyonzi mwiza, nimba umuntu aguhamagaye mugireho kugiye. Icya 11 cyangwa umunyonzi mwiza ukugera
isaha ugira ku kazi. Icya 12 cyangwa umunyonzi mwiza ni ukugira isuku. Icya 10 cyangwa umunyonzi mwiza ni ukugira uyu mwenda w'akazi kandi ukawugira isuku. Icya 14 cyangwa umunyonzi mwiza ni ukugira icyizere no kugirwa n'abandi icyizere. Icya 15 cyangwa umunyonzi mwiza uretse icya 15 cyangwa umunyonzi mwiza ni ukudatenguha mu kazi. Ni ukudatenguha ni ukudatenguha cyane ni ukudatenguha mu kazi. Icya 13 cyangwa umunyonzi mwiza icya 13 cyangwa umunyonzi mwiza ni ukugira isuku ku mwambaro no ku mubiri akaba ari umuntu ari smart akeye. Yego. Icya 12 cyangwa umunyonzi mwiza ikinyabiziga cye kigomba kuba gifite isuku. Icya 14 cyangwa umunyonzi mwiza ni ugukaraba neza ukagusa neza wambaye n'inkweto wenda zifunze z'akazi. Icya 19 cyangwa umunyonzi mwiza ataza gutuma yisubiramo. Icya 10 cyangwa umunyonzi mwiza. Icya 19 cyangwa icya 18? 19 cyangwa umunyonzi mwiza ni ukugira icyizere mu kazi. Icya 20 cyangwa umunyonzi mwiza. Nishaka ikibazo cyiza gitomoye kabisa uvuga ati ahangaha nkomye abanyarwanda n'undi wese yakigenderaho bakome neza kabisa. Aho yaceceka we muvangira. Icya 20 cyangwa umunyonzi mwiza ugisesengura neza kabisa. Icya 2 ni ukubahiriza amategeko y'abatuyobora. Ikiyongereyeho nimba hari inama koperative yatumye cyangwa se umurenge cyangwa se abayobozi batukure bo hejuru tugomba n'umunyonzi ugomba kubahiriza ayo mategeko ukubaha ibyo amabwiriza y'akazi. Ntabwo ari wasoza akira hagiye kubanza no kugira amashamba. Musa cyakoze sibyo amafaranga yawe urayatsindiye. Yasubije neza tuyamuhereze. Nta muntu uvuga ati yasubije nabi n'iki yabikoze neza ntabwo twamwibye nawe ntabwo atwibye. None se Musa tubabarire tubwize ukuri sibyo nk'inama ushobora kuba wagira nk'urubyiruko rw'igihugu cyacu cyo mu Rwanda ngaho bagire nk'inama. Inama nagira urubyiruko nanjye ndi urubyiruko. Icya mbere akazi kose ni akazi. Hari abantu benshi b'urubyiruko bavuga akazi karabuze ngo sinanyonga igare ngo sinajya mu bukarani sinakora ibindi bintu kandi ahantu hose muri kino gihe ahantu hose haguha imibereho ahantu hose witwaye neza uretse kwibuka ukareka ingeso mbi akazi kose wakora aho ukakora naho ukaza urumva nawe ukaba ukabeshaho n'umuryango wawe. Inama nagira urubyiruko rero ni bakora wo ku mufuka bitabira akazi kose kabonetse kubera ko akazi niko kazatuma ugira aho ukajya nawe ugera. Ariko nuramuka wica avuga ngo unabuze akazi sinabikora uzarinda ujya kwa cyangwa ukore ibindi made gusanga ugiye muri gereza kandi wakanyonga igare cyangwa se akandi kazi wajyamo. No cyakoze cyo ndagushimiye cyane kabisa uburyo uvuga nyine uburyo uganira n'abantu nyine ni byiza cyane bigaragaza ko watinyutse sibyo kandi akazi kawe ukaba ugakora ugakunze nicyo cya mbere cy'ibanze sibyo kandi burya akazi kose ukoze ugomba kugakora ugashyizeho umutima kandi ukagakora ufite intego y'icyo ugomba kuba wageraho. So ni ukuvuga ngo uhera ku kazi kamwe ukumva ko ugomba kuzamuka mu ntera. So igihe cyose rero twese tuba duharanira kuva hasi ukajya ahandi ukava hamwe ukajya ahandi nyine ukagenda uzamuka step sibyo.
nicyo kintu kibanze rero. Umusa reka mbanze nkushimire utaza kugira ngo yenda twakubeshye. Asante. Ewa. Aha. Nawe uri tayari? Nawe uri tayari kuyakoraho? Uri tayari? Ndi muntu wiyaminiya cyane ninde? Ndahari nahageze. Ibintu 15 wakundiye umugore wawe, ibintu 15 biranga umugabo mwiza. Turahera hehe? Urashaka duhere kuri uyu nguru? Mikoro ni ngombwa se ndaramenye. Wowe ntago kurarama ari ngombwa rwose, wowe humura, wowe ugomba kwicungana n'ahari. So mugabo mwiza icyambere abahungu bari tayari, twese turi tayari, turashaka kubahereza mwebwe mukurikire ukuntu ibibazo bigiye gukurikirana, buri kibazo twagiye umusa. Oya humure papa, ikibazo cyawe wacyumvise neza, nawe ikibazo cyawe wacyumvise neza, urumva ubwoba bwashize. Okay, twagiye ngaho tugiye kubara 1 2 3. Kondisiyo nanone ntabwo ugomba gusubiramo ikibazo wavuze, ugomba kukivuga ugenda ukomeza, sibyo? Iyo ugisubiyemo urongera ugatangirira hasi, sibyo? Ngaho twagiye. Ikintu cya mbere kiranga umugabo mwiza avuga cyane, agomba kumenya ko agomba kwita ku mugore. Icya kabiri akamenya guhahira urugo. Ureba hari icya gatatu akamenya kwita ku mwana. Icya kane akamenya ko umwana agomba kujya ku ishuri. Icya gatanu akamenya ko urugo rufite umutekano. Icya gatandatu akamenya ko agomba kumenya neza ko abana n'umugore batarwaye. Icya karindwi umugabo agomba kumenya ibizatunga umugore uyu munsi, akamenya n'ibizamutunga ejo, nyine ngo ibizamutunga ahazaza. Icya munani agomba kumenya famiye y'iwabo w'umugore n'iyiwe ku giti cye. agomba kuyimenya. Oya nyine iyo waba umugore niyo nabyo bamubyara kuko bameze neza nyine ko nta kibazo bafite. Icya 10 akamenya kuzigamira umwana. Icya 11 agomba kumenya imyambaro y'abana, akamenya ko imyambaro y'abana itashaje. Icya 12 akamenya ko agomba kwishyura ubwisungane mu kwivuza bw'umuryango we. Icya 13 agomba kumenya kubana neza n'abantu baturanye. 14 ikindi kintu agomba kumenya icya 14 agomba kumenya neza niba wenda hari ibyo batunze mu rugo nyine bibiraho mu rugo, akamenya ibyasohotse n'ibyinjiye. Izo nshingano si iz'umugore? Oya, n'umugabo agomba kubimenya. Okay, twagiye dukomeze. Icya 15 nimba afite umugore afite akazi agomba kumumenyera transport. Urayatsindiye sibyo? Noneho ntabwo turasoza sibyo? Ugiye noneho kuvuga ibintu 5 byiza by'ingenzi, urumva? Ugomba kuvuga ngo uyu mupapa, okay, ugiye nko gira inama nk'umupapa sibyo? Ushobora kuba adahuza n'umudamu we mu rugo, nyine usa nk'umugira nk'inama kugira ngo abe yahuza na madamu we neza. Utubazo 5 twonyine, ubundi amafaranga yawe wamaze kwatsinda. Yego,
inama namugira imyitwarire nyine agomba kugira kugira ngo bahuze kugenderaho kuko twese iyo umuntu agiye kubana n'umugore we umugore aba afite ahantu yarerewe afite famiye yarerewemo n'imico bamutoje nanjye iwacu bafite imico bantoje sibyo hari ibyo nzakora bikamubangamira nayo hari ibyo azakora bikambangamira inama namugira nuko ibi bikeya andi nzabura ku mudamu wanjye ngomba kubyihanganira nawe nkamusaba kunyihanganira nakora ikosa nkamusaba imbabazi nawe yakora ikosa akansaba imbabazi wow aho ngaho ni sawa cyane ushoje neza kereka nimba ari akantu k'ubwenge wumva ushobora gukoma abantu ukavuga ati ewa iri jambo rwose abapapa bose barigenderaho akantu k'ubwenge nakungura abapapa bagenzi banjye ikintu bagomba kumenya ni ukumenya kubaha abagore babo bakabafata neza kuko nibo bamikazi b'ingo zacu wow ewa nusoje neza papa ndawukunze cyane sibyo witwa Nyameta Jean Claude Nyameta Jean Claude umusa kibiri cyawe wagitsindiye sibyo ugomba kucyegukana kandi wakoze gusubiza neza ha uri tayari nawe urayatsindira uratwa umva amafaranga ntabwo nshaka kuyasubizayo ndashaka kuyabahereza nayayo ikibazo cyawe urakibuka uceceka kugira ngo twumve ikibazo cyawe urakibuka harya twa twakubajije ikihe kibazo cyo nakundiye umugore ugiye kuvuga ibintu 15 wakundiye umugore wawe byiza kandi by'ingenzi kabisa ukavuga ati ndamwegukanye ako vuga musawagiye icyambere nakundiye umugore vuga cyane samugize hato asiga twajya icyambere twagiye icyambere nakundiye umugore ni isuku imuranga umugore wanjye icya kabiri ni uburyo kiyuba icya gatatu ni uburyo kiyita ku rugo icya kane ni uburyo aba yubaha familiye yose icya gatanu ni uburyo ki imba mubwira kumva icya gatandatu ni uburyo ki ategura icya karindwi ni uburyo ki ambakeya tunagiye akanandeberera icya munane ni uko iyo ngiye gusura nk'ahantu umenya ngo yandeguriye ngo yateye agapasi icya cyenda ni uko amenya amasaha y'igihe umugabo aba arariraho icya cumi namukundiye umugore wanjye ni umuryango aho mwari babiri mukaba batatu icya cumi na rimwe ni uburyo ki aba yita ku mwana icya cumi na kabiri ni uburyo ki umugore ushobora kugenda ushobora gusanga yita ku buzima bwanjye icya cumi na gatatu ni uburyo ki ashobora kumbwira ati kino murwari ikibazo iki n'iki tugikemure guca icya cumi na kane ni uburyo ki tugomba kugenda akambwira ati icya cumi na kane ni uburyo ki ashobora icya cumi na kane ni uburyo ki ashobora kumbwira ati uburyo ki tugomba guhuza niyo mu rugo bagize ikibazo cyawe ngiye mu rugo akambwira ati tubyifatemo guca akambumuriza icya cumi na gatanu ni uburyo ki asasa neza akanaryama reka bisubise cyakoze naho ngaho urabakoze urabahaye cyakoze cyo umva oya umusaza sibyo ibibazo bye yabisubije neza kandi abisubije ku murongo ewa umusa witwa nitwa Sibomana Patrick papi Abubakar Bobo airport in the bodyguard muri Mugezi oya
subiramo neza. Oya, amafaranga yatsindiye ahubwo ni ikivugo cyiwe ngira ngo ntumve neza. Amazina yanjye banyita Somana Patrick Pape Abo Bakari Babare reporting the bodyguard muri nzu mugezi. Wow, nakira cyakoze cyapa. Urashoboye cyakoze sibyo? Kandi mukundiye yuko ntabwo bugira kandi nkundiye yuko usubiza neza cyane urukunze. Ni ikihe kintu se cy'ingenzi ushobora kuba wagira inama urubyiruko rw'uyu munsi? N'ibintu nka bitatu cyangwa bine. Uburyo bwo gushaka. Haba okay. Icyambere ku mishakire ubundi mu buzima busanzwe uburyo urubyiruko rushobora kuba rwakwitwara nyine ukarugira inama. Ikintu cyambere nagira inama urubyiruko akazi kose bakora agomba gushaka icyamuteza imbere akareba uko yagira ejo heza. Ikindi cya kabiri cyajya bavuga ati ngagiye gushaka urugo guturuka agashaka fondasiyo ku buryo yageramo hagati ndakintu cyamugora avuze ngo yazanye umugore. Icya gatatu akamenya kujerera urugo. Icya kane akamenya yuko isaha n'isaha ashobora kuzana umugore cyangwa se akazi kakora byose agomba kubyitaho ngo inshingano ze akiteza imbere. Aho hakomezana n'ubari ikindi wari ukiri kuvuga. Icya gatanu ni ukugirira urukundo mu bantu bose. Ibyo bifasha abantu b'urubyiruko cyane cyane abasiribateri n'ingumi. Nico kindi gihesha umuntu amanota. Undi bajya bavuga ngo uzakunde umunyarwanda. Twakira. Gazana. Ayaho ukabura yatsindiye. Oya ntago mwibye. Oya yo. Okay. So, murakoze cyane rero twari turi kumwe n'abajeni bacu turimo tugenda tuganira ku bintu bigiye bitandukanye byungurana ubwenge. So, ndagira ngo rero mwese muzajye mukora subscribe kuri Kiwi Empire. Ubutaha tuzabahereza ibintu byiza kandi mujye muri comment mwandike mutubwire ngo dukeneye ko ubutaha uzadukorera ikiganiro kimeze gutya na gutya, namwe tuzabasura aho muzaba muri hose. Murakoze, bye.